Nyuma yo kuva mu giti cy'umwembe, ahangaha noneho uhanura ibitumbwe ukamanuka mu giti cy'umwembe, ukagenda uhekenya iyo myembe. Nibwo wibuka ko noneho waruvuye ku ishuri ko kandi utarakuramo n'imyenda y'ishuri. Nibyo rwose, icyo gihe uhita ugenda wiruka, ukagenda uca mu rutoki uzamuka, ubundi ukataha rwose. Ukagera mu rugo mu nzu ukabona gukuramo imyenda. Umubyeyi akakubaza ati, se mwana wanjye, ko nabonye uza wari wagiye he? Ati, mama, numvaga mfite inzara kandi nshonje, kandi mwarimu utarahisha. Nari nagiye muri bya biti by'imyembe kugira ngo ndebe ko nabona muhiye, ariko nawubuze n'ubundi ndimo kwirira ibitumbwe. Nibyo rwose, umubyeyi akakubwira ati, mwana wanjye, ihangane. Nibyo, nta mubyeyi udakunda umwana. Ababyeyi bose bakunda abana babo, cyane cyane ababyeyi b'abamama. Nibyo, mama akakubwira ati, mwana wanjye, fata akavido ngaho iruke ujye kumvomera amazi, hanyuma uyazane duteke, hanyuma turye. Tekereza umwana uvuye ku ishuri n'inzara yose kuva mu gitondo kugera saa kumi n'imwe. Afite inzara, ariye n'imyembe mibisi, nayo idafite icyo yamumariye rwose. Gusa yabeshye igifu. Nta ntege afite, afite utubaraga, natwo tutari twinshi rwose. Nibyo, umwana abwiye mama ati, mama, se ubu ndavayo? Umubyeyi ati, ihangane mwana wanjye, kandi urabizi ko ngukunda rwose. Cyo ngaho fata utwo tuvido uko ari tubiri, ugende hariya mu gishanga unzanire amazi, hanyuma duteke, dore nari nabuze uwajya kuvoma. Nibyo, icyo gihe birumvikana ko abandi bana nabo baba bafite ibindi bagiyemo batarataha cyangwa se batiriwe mu rugo. Nibyo rwose, utaha uzi kuri busange bose bahari, ukisanga ari weho wenyine ugeze mu rugo. Nibyo, abandi bana n'ubundi ntibaba bemerewe gutaha kare, kuko n'ubundi baba batekereza bati, dutashye amasaha n'ubundi turasanga ntakiri mu rugo. Reka dukomeze twizerereza twibuyeza, turataha wenda byahiye. Nibyo rwose, abana bakomeza bakina agapira na ndetse bagasura bagenzi babo, nuko bagashaka ko bataha nimugoroba, kuko baba babizi ko nimugoroba bari busange mama yatetse, nuko bakarya. Bakavuga bati, se nidutaha aya masaha n'ubundi tugasanga ntakiri mu rugo, inzara iratwica rwose. Bagahitamo kuba baganira na bagenzi babo ndetse banakina. Nibyo, iyo abana bari hamwe kandi bakina ntibumva inzara rwose. Igihe cyose umuntu yumva inzara, igihe ari wenyine atangiye kwitekerezaho. Nibyo, mu buryo bw'amayobera kandi budasanzwe, abana baba baramaze kuvumbura iyi tekinike rwose. Baba baramaze kubivumbura, nibyo. Ntawe ubabwira iri banga, ariko ubwabo babyishakamo bakabibona. Nibyo, wakibaza uti, babibona bate cyangwa se babimenya gute? Nta shuri ryigisha neza nk'ubuzima. Ubuzima burigisha, cyane cyane ubukene bwo bukigisha kurushaho. Nibyo rwose, abana barakina bagataha bwije, abava ku ishuri nabo bakajya gusura bagenzi babo bakikinira bagataha bwije. Aba bazi ko nibataha bwije bari busange mama yatetse. Nibyo rwose, umwana afata utuvido nuko akiruka akajya kuvoma, akihangana ku zuba ryose rikamucikiraho, agenda urugendo rutari munsi y'amasaha abiri. Umwana akajya kuvoma akazana amazi, nuko mama akamubwira, turakoze mwana wanjye, ntago nari mfite amazi, niyo mpamvu ntabonye uko nteka. Nibyo rwose, umubyeyi nawe aba afite inshingano nyinshi cyane kandi zitamworoheye. Aha birumvikana neza ko kurya cyangwa se kubaho biba bisaba gufata isuka, ababyeyi bagahinga, nta handi haba hashobora gukomoka ifaranga. Nibyo, ifaranga ry'icyo gihe riba riteye ubwoba cyane, no kuribona ntibiba byoroshye rwose. Nibyo, umubyeyi nawe abahinguye kandi ananiwe, afite n'imyumbati cyangwa se ibijumba, nawe ahekenya rwose. Nibyo, nta kundi yabigenza, kuko ubwo buzima nawe si we wabuhisemo rwose.
yisanga nawe nta yandi mahitamo afite. Nibyo, umubyeyi nawe aratahana isuka ku rutugu, nuko agahingura akagwa gacuha ananiwe, akaryama agasinzira. Agashiduka abana bamukangura nyine bavuye ku ishuri bamubwira ati, mama, nta biryo bihari. Umubyeyi ati, natashye naniwe, nuko njya mu buriri ngo agacuho, nuko ndaryama ndasinzira. Ariko kandi narebye no mu majerekani mbura amazi. Nibura niyo nyabona, banapfuye gushyiraho n'ibingibi nkabitogosa. Nibyo, icyo gihe rero umwana yavuye kuvoma ahereza amazi umubyeyi. Umubyeyi akamushimira ati, ni wowe mwana wanjye nkunda, wakoze cyane kuvoma aya mazi, ngaho rero cana izo nkwi dushyireho ibijumba. Nibyo rwose, umwana acana inkwi, hanyuma umubyeyi yamara kubona ko zafashwe akaronga ibijumba ndetse bitana hasi rwose, akabironga yarangiza akabishyira mu isafuriya, agaca urukoma nuko agapfundikiza, nuko agateka, isaha yagira nyine bigashya, nuko bakarya. Nibyo, icyo gihe rero hari ikindi kintu kidasanzwe gikurikira nyuma yo kurya. Ese urakizi?